hakaba na n'ibindi byiciro tuzajya twizihizamo yubile. Icyiciro gitaha ni tuzizihiza batisimu ku rwego rwa Kiliziya mu Rwanda izaza muri Diyosezi ya Kibungo, aho batisimu ya mbere yabereye umukirisitukazi wa mbere wabatijwe mu Rwanda, Elizabeth Nyirambeba, aho yabatirijwe, ikazaba ku itariki 6 z'ukwa karindwi, tariki 6 Nyakanga. Hagati aho ngaho tukaba twese turi mu gutegura, ndetse ma paruwase basobanurira abakristu n'inyigisho zimbitse kurushaho kumva batisimu n'agaciro k'abatisimu. Mu kwezi kwa munani tuzagira ihuriro ry'urubyiruko, aho tuzagira yubile y'urubyiruko muri Diyosezi ya Ruhengeri. Mu kwezi kwa 12 tuzagira koraniro ry'Ukaristiya, rizaba ari irya kabiri mu Rwanda, riza rikurikira ryabaye muri 2021 hano i Kigali muri Diyosezi ya Butare. Izo rero zose ni gahunda zijyanye na yubile. Noneho na sinode rero irimo gukora. Mu kwezi kwa gatanu tariki 26 kugera ku itariki 1 z'ukwa gatandatu hari umwiherero w'abepiskopi. Buri mwaka tugira icyumweru cy'umwiherero mutagatifu.